hari ibintu bibiri bitandukanye ushobora kuba uri ingumba ariko wenda wibana n'umutware wawe biraho ariko zikubana na Penina mu nzu afite umwana nta mwana ugira hari igihe yateraga agatebe mu muryango nkamubwira ngo wambabariye ukagenda kambwira ngo ntabwo nzagenda tuzahangana uzarambirwa azagenda ariko ntacyo guhanganiraho nari mfite nanjye nashatse byanshanze nashatse ntaho kuba mfite nshaka mfite imyaka 17 ntararambagizwaho ngo mbenge ntarabona umuntu umbwira ngo ndagukunda mubwire ngo genda uzazejo ngewe umugabo wanshatse twamenyanye ku cyumweru nka saa 9 twashakanye ku wa gatandatu n'ubundi nka saa 9 haleluya ahari yo mvuze induru uyu munsi nakabaye ndi magerage ariko data ajya turwanirira urugamba akadutsindira Imana ishimwe uzi guhinduka umukozi mu rugo rwa uzi umwana w'amezi 7 8 gukambakamba akajya gusanga hanze ugaterura ugashyira mu mugongo nyina ari mu buriri aryamye mbega peni nawe ari kwihangane peni ufite azaranye nasengaga isengesho rivuga ngo agende ariko basagaruke kandi yanagaruka nkagerageza guca bugufi no kumwerera imbuto kugira ngo bas nibura ndebe ko yazantera inda ndangije mbwira imana mfata bibiliya nyishyira mu gituza cyanjye mbwira imana ngo nsezerere kuba ku isi nta kintu bikimariye aho kugira ngo nzaburi ijuru kubera urubyaro aho kugira ngo nzaburi ijuru kubera abantu base nsezerera nitahire Mugabo Yesu numugabo numugabo w'intwari numugabo Mugabo Yesu numugabo numugabo w'intwari numugabo Yesu numugabo numugabo w'intwari numugabo numugabo yagiriye neza abo Yesu yahaye amaguru akabaha amaboko akabatiza ubuzima uyu munsi tukaba turiho haleluya haleluya Yesu wacu nashimwe ni umugabo mwiza w'intwari ndamukunda cyane yangiriye neza nkuko nawe yakugiriye neza amazina yanjye bayababwiye nitwa Muguri Wera Egidia naturutse hariya mu Kagarama sengira kuri Eglise des Amis hano nubundi mu Kagarama niho ntuye ni address yanjye Yesu nashimwe bampaye umwanya w'ubuhamya nago ariko ndagerageza urumva urugendo rw'imyaka 15 kugira ngo uruvuge mu minota 40 nyine no gukora nyine abana b'Imana nuko bagira ubwenge barangwa n'ubwenge ndagerageza Yesu wacu nashimwe uri intwari Yesu we uri intwari uri intwari Yesu we nawuhanye nawe haleluya haleluya Imana yacu nishimwe ndashima data wo mu ijuru yangiriye neza ndavugaho akantu gatoya ariko mbere yuko ntangira ubuhamya bwanjye
ndagira ngo hagire umusomyi unsomera muri Samweli wa mbere igice cyaho cya mbere nashaka here ku murongo wa kane ndamubwira hangereza amen hariho umugabo nkuko waramwigishijwe nkuko nange ni naramwigishijwe Elukana yarafite abagore babiri ariko ngo umwe yarabyaraga undi atabyara iyi nkuru ushobora kuba uyumva ukagira ngo ni amateka ariko iyi nkuru bagusomera bibaho najyaga nyisomerwa nkabyumva nkuko nawe ushobora kuba urimo kubyumva ukagira ngo ni ibintu wenda bandika mu gitabo ariko ibintu dusomerwa hano bibaho uyu mugabo yarafite abagore babiri ariko inkungu akazi cyane yari Ana kuko nubwo nta mwana yagiraga ariko umugabo yaramukundaga Yesu nashimwe akamukorera buri kimwe cyose gishoboka ngagatambwa agajya gutamba ibitambo ngo akamuha byinshi ariko Hana ntago yanyurwaga kuko hari icyo atarafite hari icyo umutima wiwe wifuzaga umugabo watamuhaga Yesu nashimwe Hana ngo arangije umunsi umwe ngo yanga kurya hari igihe kigera tukanga kurya hari igihe kigera ugahagarika ibyawe nk'uko wabihagaritse uyu munsi ukaza hano hari impamvu burya waje oya nimumbeshye hari impamvu wabisize ukaza burya hari yita haba ntuba waje ngo hano arangije yanga kurya umugabo we ndarangije aramubaza ngo igituma utarya ni igiki sinkurutira abana b'abahungu ese hari icyo mba ntagukoreye ariko mu mutima we yarafitemo agahinda kuko hari ibyo umugabo atamuhaga ngo kuko uwiteka yamuzibye indi byara Yesu nashimwe ngo iyo bajyaga gutamba ibitambo ngo nibwo mukeba we ngubwo bajyaga mu nzu y'Imana ngo nibwo mukeba we yarushagaho kumubabaza cyane ayuwa haleluya haleluya oya abarokora ibintu bavuga nibyo kandi Imana abantu bavuga irakora uko niko kuri ngo bajyaga gusenga ndakeka barageraga ku muryango yarangiza akashyira abana b'imbere ati mubanze mutambuke mukeba wanjye arinjira nyuma abana banjye bafata imyanya myiza ariko Peni nararyana we haleluya wa dufite Imana itabara abayo kuko iyo basenzira bumva Imana yacu nishimwe ngo Hana arangije arababara cyane aravuga ngo akagasuzuguro nubwo ndibyo kurya ariko ntago binyuze ngo umunsi umwe bamaze kurya ariherera agenda atabwiye n'umugabo we agenda atabwiye abo mu rugo rwe arangije asubira mu nzu y'Imana agenda wenyine kuko ibiryo ntacyo byari bimumariye ndagira ngo uyu munsi nimba ufite ikintu urimo gusengera nawe nimba hari ikintu umva kiguhangayikishije wibwira mwene so ngo tujyane gusenga nimba ugishaka bamujyana akanyari uracyafite akuka nimba ugibwira umukozi w'Imana ngo nsengera byanze uburyo uracyatera kuka hari igihe kigera ukabasiga bose ukajya mu nzu y'Imana wenyine ukajya mu butayu wenyine nta muntu ugishije inama nta muntu baje nta muntu ubwiye ngo mperekeza kuko ibyawe wumva byanze ukavuga ngo nta wundi wo kubikemura kereka data wenyine haleluya uko niko Hana yabikoze yibeta umugabo we ufata umwanya wibeta umugabo wawe cyangwa wibeta umugore wawe buri muntu wese yigererayo arangije ngo aragenda arasenga ngasenga Imana ariko ngo mutambyeraho yarari ngo yaramurebaga ngo aravuga ngo uyu mugore byagenze gute kwejyagazana n'umugabo we kwejyagazana n'umuryango kucyaje wenyine ntago nsobanuraho cyane ngo ariko umugore arangije abwira Imana mu mutima we ndashaka kubabwira guhiga ubu nge naje guhigura umuhigo ibi ndimo kuvuga nge ndimo ndahigura umuhigo kuko nari narabibwiye Imana Imana yacu nishimwe arangije ahiga umuhigo mu mutima aravuga ngo uwiteka nubwo wampaye umugabo ukampa ubutunzi ukampa ukampa ariko singira umwana ariko nubikora ukampa umwana ukanyibuka nanjye ngagira agaciro imbere ya Penina nujya gusenga Imana jya ugira ibyo yereka biri inyuma iyo ngiyo hari ibiri mu miryango hari ibiri mu baturanyi hari ibiri mu kazi jya ugira ibyo utunga urutoki arangije araba ngo nunyibuka nubwo umugabo wanjye ankunda ariko nta mwana ngira
harubwo umwana rwara cyakavuga ngo umunsi ndararana n'umugore ufite abana ariko ngize imana nkabyara nanjye umugabo wenda yajya ndaza buri munsi imana yacu nishimwe nago njye ntangira ubuhamya bwanjye ntahereye kuri uyu mugabo kuko uyu mudamu yahuye n'ikibazo gikomeye yahuye na Penina ariko imana yacu nishimwe kuko uwo munsi imana yaramwumviye ubwo yayisenze yiherereye arangije imana iramubwira ngo nukuri pe iramwemerera ngo arangije arataha ngo igihe kigeze ahura n'umugabo we amaze guhura n'umugabo wa Saminda arangije ngabyara mu mwana imana ishimwe imunsi nawe imana iguhe gutwita kandi iguhe kubyara icyo wayisabye nicyo nkwifurije muri uyu mugoroba imana yo mu ijuru iguhe kubyara icyo wayisabye hari byinshi urimo kuyisaba uyu munsi nawe imana ibiguhe imana ishimwe ayiwe mana we imana yacu ni nziza ntago nari nzi ko umuntu abana na Penina ntago ndi bwinjire mu buhamya cyane kuko hari igihe nzagaruka imirota yanjye n'imikeya ariko ndagenda mvugaho gato ntago nari nzi yuko umuntu ashobora kubana n'umugore mu nzu ariko birashoboka narashatse nshaka mfite imyaka 17 nta hantu ho kuba nari mfite ariko imana itanga amasa imana itanga uburyamo nubona by'uburyamo ubwira imana ngo ushime harabaraye ku muhanda byacanze uko niko kuri nubona umuntu agenda ntuzagire ngo nikirara hari igihe agenda byamucanze nanjye nashatse byanshanze nashatse ntaho kuba mfite nshaka mfite imyaka 17 ntararambagizwaho ngo mbenge ntarabona umuntu umbwira ngo ndagukunda mubwire ngo genda uzaze ejo njye w'umugabo wanshatse twamenyanye ku cyumweru nka saa 9 twashakanye ku wa gatandatu n'ubundi nka saa 9 icyumweru kimwe nacyo nticyuzuye yapfuye kumbwira gusa ngo nagukunze kandi ndumva nshaka kumbera umugore ntigure ibitenge ntago nigeze mubaza nimba afite inzu sinigeze mubaza ko afite iwabo oya nge nashakaga kanjyana kuko nari mfite ikibazo mu mutima nari mbuza aho kuba bantu mucumbikiye abantu bantu mufite abo murimo gufasha muri iminsi Imana ibaho umugisha kandi uko yakubanira kose mwihanganire kuko uwo muntu urimo urera niyo yaba ari umwana arakura ejo Imana ikamuhindurira ubuzima ariko Imana yacu ni nziza irera ipfubye nyine ikazizengurutsa ayiwe ariko Imana yacu nishimye ndashima Imana yo mu ijuru kuko yabanye nanjye umugabo twarashakanye aranjyana tumaranye amezi 6 ajya ku rugamba ayewe datawe imana yacu shimwe numugabo w'intwari numugabo umutware wanjye yagiye ku rugamba asiga tansigiyinda haga ibyinda nabitekerezaga nta nubwo ibyo kubyara numvaga mbishaka ntago ibitekerezo byanjye byarimo abana ahubwo ibitekerezo byanjye byibazaga ngo nibura se kuri mugabo yangaburiraga nkarya akaba agiye ninde muntu uzajya ungaburira sigaraho amarayo imyaka nk'itatu cyo giye bajyaga muri Kongo ntago ubuzima bwanyoruhe bwari bunkomereye ariko data ni mwiza icyo gihitorero nari ndimo nari umupantekote narishingiye nishingira ndi umurokore ndetse w'umuririmbyi mba mu gihano cy'itorero nkakura amasengesho y'igaburo ryera ariko sindirye nkarepeta muri korari ariko sindirimbi ariko ndavuga ngo ucyonze icyo sinzava mu nzu y'Imana kuko nta handi nakura amahoro nabaye rero muri ubwo buzima nyuma yaho umutware wanjye aza kuza nka 2002 nibwo yaje kuza amaze kuza rero dutangira urugendo arambwira ati rero noneho ndumva twabyara nibwo nari ntangiye kubona abantu twashakira imwe bo bafite abana nanjye ntangira kumva koko ngomba kubyara turivuza rero dutangira urugendo rwo kujya kwa muganga twajya kwa muganga bakambwira ko nzabyara ndetse n'umutware bakamubwira ko azabyara ntabwo byari byoroshye
urumva imyaka yarimaze kuba nk'ine urumva nyine ko ikibazo cyari cyatangiye kuvuka ayiwe imana yacishimwe mubwira barira bakurira utabarwa kwabonetse nubwo waba urimo kurera uyu munsi hangane shira impumuwa dufite imana imana ishimwe umutware twarivuje tugeze ku myaka itanu arambwira ati rero ndabona kubyara byanze icyo gihe yarigaga secondaire arambwira ati rero ndumva noneho tugomba gutandukana ukagenda uzashaka umugabo nanjye nzashaka umugore ntago naguma kubana n'umugore utabyara kandi mu byukuri impamvu ye yarumvikanaga nyine nk'umwana w'umuntu ariko iryo joro mbwirwa ayo makuru ntago byanyoroheye kuko aho nari naravuye njye gushaka ntago ababyeyi banjye bari bahari cyangwa icyari cyatumye ngenda nta gisubizo kindi cyari kiriyo kuko ndine nagiye gushaka ndimo guhunga kuko ntaho kuba nari ngifite cyangwa nta babyeyi nari mfite umutware arambwira ati rero ugomba kugenda ntago byanyoroheye nagiye gusezera inshuti zanjye mugabo turicara turaganira nk'abantu bagiye gutandukana nimba waragiriwe ubuntu ukabona ubyaye bitakugoye nimba uyu munsi ubona ucyubatse urugo rwawe ukaba ukirwicayemo umugabo atarakubwira ngo sohoka ushime imana hari ibyo data akoze kandi imana izakurinde gusohoka gusendwa biragatsindwa nibibi najyaga mbyumva uzi umuntu kukubwira ntiwatutonganye nta kindi kintu runaka wakoze oya ukavuga sindi bujye kubwira abantu ngo nimuntwerere base ntwite nta nubwo uri bubwire abantu ngo mwanteye inkunga base nkareba ko yajyamo ari ku rugo nkarugumamo oya nyine igisubizo ni kuri data wenyine mutware nyine urumva iryo joro naryamye ntaryamye urumva narariraga nari mbabaye cyane nerekeza ntekereza ahantu ngiye kujya aramperekeza mu gitondo antwaza ndetse igikapu ayiwe ayi uwiteka we uramunsi aramperekeza angeza ku modoka ninjiye mu modoka aguma hanze yayo tukajya dusezerana ngiye nkumva imodoka itakuzura kuko nibazaga aho iri burangirize abagenzi bashizemo aho gye ndi buke kuko naho yari yarankuye umuntu wari waramumpaye dushakana hano ku gishushu hari mukuru wanjye muri famiye yo habaga nawe yari yarapfuye oya ni ukuvuga ngo nta hantu ho kujya nari mfite zango zose nari narazizengurutse iwacu ikibungo hamwe mpamara ukwezi bakanyirukana ahandi bakanyirukana nkareba umugabo nkamureba n'imbabazi ngo ndebe ko yambwira ngo ngaho vamo ariko iyo imana ishaka kuba ukomeye nawe ikunyuza mu bikomeye ushobora kuba uri guterwa ubwoba n'ibyo urimo kunyuramo ariko nawe imana iragira ngo uzavemo ukomeza abandi imana ishimwe birarangira nyine arambwira ati baye nta telefoni zabaga wenda ngazampamagara aturabeho ubwo imana nibishaka tuzabonana cyangwa aheza ni mu ijuru turapeperana ndagenda nageze ikabuga niho imodoka zashyikiraga mo n'ubundi urumva nagombaga gutega ngo ni ikibungo nageze yongera mu bantu barabaturanye ibiwacu barambaza ngo kuje n'ibikapu ndababwira ngo nyine baranyirukanye ndababwira ngo nyine kubyara byaranze ndababwira ngo nyine nta handi ho kujya nari mfite nimwongere mu nshumbikire dufite imana itabana bayo iyo dusenze iratwumva haleluya ubuhamya bwanjye ntago kubwakira kubyakira byara iyo mbivuga mba numva nsa naho ari ibintu birimo kumbaho ariko imana yacu ni ishimwe baranshumbikiye
ngomba gusoza muri Samoya aho Samoya nizuzuraho ndiwe ngeze ndahagarikiraho ngaho baranshumbikira ndahaba urumva kuzamuka ukajya ureba iwanyu ukajya ureba Imana yacu ni nziza ntago guhinga nari mbizi urumva iwacu bapfuye ntazi guhinga mura n'ubuzima butari bunyoroheye ariko hashize nk'amezi abiri umutima urambwira ngo ngere uhaguruke usubire kwa wa mugabo ibi bibirarutana wasubirayo wenda base wibere muri urwo rugo ntubu mugore ariko wenda uje ukora inkwimirimo yaho ariko uko biri kubaho waruriyo biraruta kuburi hano narongeneye gura bya bikapu ndicyura ndongera ndaze naraje ngeze mu rugo ariko nkibuka muri 2002 twarimo dusenga ninjoro mujye mukunda gusenga kuko gusenga ni hukura makuru Imana ishimwe twari mu gitaramo cyane ninjoro Imana irangije iravuga ngo ntanze abana babiri twari abadamu nk'abane batabyara murura kwizera ndavuga ngo muri babiri ndimo mukanye bavuze ngo Imana itanze visa 10 na zingahe bavuze zirindwi Nahise mvuga ngo muri izo harimo iyanjye igihe cyose ubuhanuzi nibumanuka batabwiye umuntu gutya kivuga ngo ubwo ni ubwanjye nanjye nakuruye kwizera uwo munsi ndavuga ngo muri abo bana babiri harimo uwanjye hanyuma ndangije rero umutware ngarutse mu rugo arongera aranyakira nsanga ari iwabo ndamubaza ndamubwira ndongeye ndigaruye ndaje mbabarira wongere unyakire arambwira ati nta kibazo dusubira mu rugo rwacu ati wacu sinigeze mbibabwira bari bazi ko wagiye gusura iwanyu wenda uzagaruka uwo munsi nyine waburongeye buracyeye Imana ishimwe iminsi rero irongera iricuma mbakuru uwo musozi w'ubugumba ndangije mpiga umuhigo ndi kugendera ku ijambo Hana yavuze Hana yaravuze ngo Mana nunyibuka ukamica nagusabye ukanyemerera ukampa umwana nanjye nzamuguha abu wawe ndetse ngo nicyoma cyogosha n'ikizagera ku mutwe we nange iyo nageraga mu rusengero ubu ngengeze hano ntago njya mfa gutaha gutyo hari umuhigo mpahigira nkavuga ngo nubikora nyine ibingibi nzagaruka kuhasha ubu ntibibatangaze nshobora kuzagaruka nje gushima Imana kuko hari byo nayihasabiye Nibikora nzaza kwishima nituro nyine nditange hano kuko nyine umuhigo nawihigiye hano ndangije yo nageraga mu materaniro barahagurutsaga abashitsi narangiza nkabwo ngo nitwa mugore wera Egidia umugore utabyara nari naramaze kwiyakira numva nyine uwo musozi ngomba kubaho kandi neza mutware rero turabana bigeze mu myaka 9 twe tumaze kugaruka mu gi wa Kigali we yararangije kwiga secondaire hanyuma umunsi umwe twicaranye turimo tuganira arambwira ngo hari inkuru ntigeze nkubwira yari kurumva niberaga ku karago niberaga mu nzu y'Imana nukuri nta handi na hamwe haba amahoro nta handi na hamwe haba igisubizo keretse mu nzu y'Imana Niba uri uhageze uhura na Egidia agatanga ubuhamya ukongera ugakomera wagira Imana umuntu agasoma ijambo ry'Imana rikongera rikagukomeza Imana ishimwe umutware rero turanyije turicara ambwira ati ngiye kukubwira amakuru ntigeze nkubwira kinagira ngo nkubwire ko uyu munsi mfite umwana nambwira ngo umbwiye nguki mfite umwana urumva nyine nawe imyaka 9 nari maranye n'umuntu nzi ko dufatanyije urugendo urumva mbabeshye ngo ntago natekereje akantu naba mbeshye ariko urumva nyine nahise numva yaransize ndamubwira se umwana wawe ari hehe arambwira ati umwana wanjye ni umuhungu afite amezi 7 ari bugande na mama we maze kumutera inda niho yagiye niho yabyariye ndambwira okay ndabanza nyine ntuzamo gake ndangije ndambwira ngo Imana ishimwe ko wowe yaguhaye umwana nzana rero igitekerezo ndamubwira nti ndumva umwana wawe ndetse na nyina wabazana bakaza hafi akajya iwabo kugira ngo nibura uzajye umenya amakuru y'umwana wawe nubwo waba uri mu kibazo ako mujye mugirana impuhwe ko buri mu
mu kigeragezo ntibivuze kuba umunyamushiha, ntibivuze kuba umunyamwaga. Oya, ntago ari cyo bivuze. Uri umugenzi ujya mu ijuru. Inzira ijya mu ijuru ntago ari kaburimbo. Ni kaburimbo ariko nyine irimo amakoni menshi. Niko bimeze. Ndangije ndavuga ngo icyo nzi cyo nuko Data hari cyo yavuganye nanjye. Nubwo uyu mwana yavutse ariko n'uwanjye azavuka. Ndabimwemerera rero dufata amafaranga. Ndamubwira nti ngajya ibuganda ujya gucyura umwana na nyina. Bavuyeyo rero baje nibwo nahuye na rya jambo Ana yahuye naryo. Nibwo isi yongeye kungwaho. Hari aho nari nigiriye ngarutse ngeze mu rugo sanga urugo rurimo abantu. Ndasuhuza ninjiye mu cyumba gato ayiwe nsanga umwana araryamye ku buriri. Mbona na nyina w'umwana. Urumva ukuntu byagenze. Ariko Data ni umugabo. Mwizirikeho umucakire ntumurekure. Kuko niyo mpamvu nkunda kuririmba ikorasi ivuga ngo ni umugabo. Kuko iyo yagufashe nta nubwo uvuze induru. Iyo batari Yesu wari umfashe nari bwinjire mu cyumba nkaterura umwana nkamuhereza nyina nkisohokera mu nzu. Ariko nyine abo umwami akunda kubaha baragonda bagenda gake ntago bicira inzira ntago bavuze induru mu kigeragezo. Oya, kuko igihe cyageze Uwiteka arivugira. Imana ishimwe. Ayiwe, ni umugabo mwiza Yesu ndamukunda. Nahise ninjira mu nzu rero mfata ibyo guteka ndateka nakira abashyitsi bamaze kurya bumaze kwiramo abashyitsi barasezera ngo batahe ariko mbona Penina ntagatashye mu rugo rwanjye. Ndavuga nti se noneho narasenze. Umuririmbyi yararirimbye ngo ivomerere amazi azaba ahagije mu minsi ya kugotwa. Imana ishimwe. Aya masengesho uri musenga hari igihe ushobora kuzagera ukifuza amateraniro ukayabura. Ukifuza n'umwanya waza mu materaniro ya nimugoroba ukabura umwanya. Ariko ukajya wuhirwa na ya yandi wavoma. Ukajya wibuka rya jambo wize, ukajya wibuka za nshuro zose wazengurutse hano usenga, Data akabikwibukira. Tangije rero umwana w'umukobwa, ninjira mu cyumba ndasasa, ntegereza umutware kaza ngo turyame ndabibura. Ndamubwira nti karibu umutware turyame atireka. Ati tugire iki? Naryamana n'umugore nawe, umwana ku mana ya yavi. Ayiwe, mbwira Imana nti noneho aha niho nkeneye imbaraga zawe. Kandi undinde kuvuza induru. Ayiwe, simvugirize peni n'induru kuko igitero cyamaze kwinjira. Ahubwo nicyo gihe nkeneye imbaraga zo kugira ngo ndwane. Haleluya, haleluya we! Irinde kuvuza induru mu kigeragezo. Induru uyu munsi nakabaye ndi magerage. Ariko Data ajya turwanirira urugamba akadutsindira. Imana ishimwe. Uzi guhinduka umukozi mu rugo rwa. Uzi umwana w'amezi arindwi, umunani, icyenda gukambakamba akajya gusanga hanze ugaterura ugashyira mu mugongo. Nyina ari mu buriri aryamye, mbega peni nawe ari kwihangane peni ufite azaranye. Bwira ikibazo ufite ngo bizagira iherezo. Ngo ahari kurira kwararira umuntu nyamara mu gitondo impundu zikavuga.
bwaba bwije mu buzima bwawe Imana ishimwe Nagura musozi wari woroshye Musozi w'ubugome Oya ushobora kuba ingumba hari ibintu bibiri bitandukanye ushobora kuba uri ingumba ariko wenda wibana n'umutware wawe biraho ariko zikubana na Penina mu nzu afite umwana nta mwana ugira hari igihe yateraga agatebe mu muryango nkamubwira ngo wambabariye ukagenda kambwira ngo ntabwo nzagenda tuzahangana uzarambirwa azagenda ariko ntacyo guhanganiraho nari mfite Nari umuririmbyi icyo gihe nari ntuyeho bita I Kanombe nasengeraga mu itorero bita Deliverance Temple nari n'umuririmbyi waho iyo ninjiraga mu rusengero nk'ahari naraturikaga nkarira nkavuza induru cyane kuko niho numvagaho kuruhukira n'ujye ubona byagucanze n'ujye ubona byanze ujye uza mu nzu y'Imana uririra Imana niyo yonyine yakumva Niyo yonyine yakurengera. Niba umugabo twabanye imyaka 9. Niba igihe cyarageze bikanga. Niba. Kereka data wenyine atakurengeye, nta mwana w'umuntu wakurengera. Ariko data wa twese yarabirebaga. Yarabizi ko uyu munsi hari icyo azakora kugira ngo nanjye mbwire abantu ngo nimukomere hari Imana itabara bayo. Imana yacu nishimwe sigaje iminota mike ndaba ndayireba musho ndayubahiriza Imana ishimwe ariko data n'umugabo mwiza ndamukunda yabanye nanjye rero mbana na Penina mu nzu iminsi iricuma ndaganduka mbwira umutima wanjye ngo mpa guca bugufi narana hari umugabo yaranankubise hari igihe nyine namubwiraga nyine ko wambabariye ukaza tukararana ndabwira ati ko biti wagenze gaki wakitonze biti ariko nyine yewe haleluya oya ijuru rirahari kandi ingororano z'abihanganye n'ukuri kandi ingororano z'abihanganye zirahari nizo zitumye ndimo kuvuga uyu munsi n'ukuri zirahari wabibamo byakurya waburara bakwirukana wakambara ubusa wanyura mu byo urimo gucamo byose ingororano z'abihanganye zirahari Imana ishimwe iminsi iricuma ngize Imana umunsi umwe umutware rero arambwira ati mbonye akazi birashoboka ko nata uyu mudamu ntago namusiga hano yara Imana nyine igiye guca inzira yamuhaye akazi mu ntara biba ngombwa rero ku mudamu amutwara akagenda ndangije uwo munsi nagiye mu rusengero nshima Imana nda kugatuti ndavuga ngo ndashima Imana ku uyu munsi ntari kumuhima ko ntambaye irose ndabivuga mu materaniro nyine Imana nigukorera ikintu wowe ngewe cyari kibyibushye cyane muri ngewe oya atari imbaraga z'Imana burya waza waryambara ugateka umuntu aryamye ukajya gukamisha amata y'umwana ukayazana ugashusha amazi yo koza hagira umwana atari data buryo iroza waryamba ndetse bakagukatira burundu ariko dufite Imana itabara bayo shobora kuba narahuye n'icyo gihanda ntabwo uzi icyo uzahura nacyo imbere urasabwa gusenga cyane no kuba maso ukagira ijambo ucakira muri wowe kugira ngo igihe nikigera ukabona bije uzabashe guhagarara ugire gute urwane ushobora kutarwana na Penina karwana nyine n'umukozi mugenzi wawe ku kazi Imana ishimwe Penina aragenda rero nshima Imana ndataha iminsi iricuma ndongera mbakuru uwo musozi Penina yavuye iwanjye atwite inda ya kabiri Imana ishimwe ayiwe naringiye kugera nyine aho biryoshye nyine nibyo byiza kugira ngo usigarane amatsiko
Imana ishimwe we atwara inda ya kabiri nyina yivahangwaho ayifite nyuma y'igihe gito arabyara mundi mwana w'umuhungu ariko urumva niko narushaga guhiga imihigo nkabwira Imana ngo nanjye nubikora ukampa umwana w'umuhungu ukankuraho urubwa yababa we ukankuraho aya mazina bari baranyise amazina niswa amazina nitwa izina ribi cyane rirenze rya cyasha cyasha yari inka itarabyaraga Naturuka rango cyashuraje ntindaje ariko dufite imana ihindura amazina dufite imana inyuranye ibihe dufite imana haleluya hari igihe nzagera mu ijuru hitakuma nkabivuga batambarira amasaha we nkicara nkabwira bera Imana ishimwe Imana yacu nishimwe iminsi irisunika ndangije barambwira ngo ariko ngo undi mwana yavutse nti nta kibazo navuke umutware wanjye yajya afata inzira agiye kwa Penina nta kindi kintu nakoraga sibye kumusengera nkabwira Imana ngo aragiye ngo ariko imbaraga z'amasengesho zibane nawe Iyo yazaga nageragezaga guca bugufi no kwera imbuto kugira ngo ndebe ko azagaruka. Kuko iyo nshyira hejuru ahari wenda yari bugenda kigumira yo ntagaruke. Nasengaga isengesho rivuga ngo agende ariko basagaruke. Kandi yanagaruka nkagerageza guca bugufi no kumwerera imbuto kugira ngo basi nibura ndebe ko yazantera inda. Imana ishimwe. Igitondo kimwe rero nzagaruka nzagaruke igitondo kimwe ndimo njya kurangura nacagaguye imana yari yarampaye utuntu nkora utuntu ncuruzi mu gitondo kimwe rero ndimo njya kurangura najyaga kurangurana biti kabuga ngeze ahantu bita kuri 19 mu gitondo nka saa 11 za mu gitondo ndi muri taxi iyi minibisi ntoya yari yuzuye abantu nanjye nyirimo ndicaye ku ntebe nyuma ya shoferi haleluya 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 igihe cyageze oya ibyawe birimo biratutumba umuririmbyi yararirimbye ngo ndimo ndumva imirindi yo gutabarwa igihe cyageze wumva imirindi wumva ibintu bikuryabyata Imana ishimwe haleluya Imana ishimwe we iyo modoka indi yaraje itambika imbere iyacu iragenda irayigonga imaze kuyigonga abari njyewe njyenyine nkomereka kuko igihe cyari cyageze umunwa wanjye wahise ucika cika ni igufwa ry'akaguru akangaka k'ibumoso igufwa riracika banteruye banshyira muri ambulance banjyana I Kanombe banshyiriraho sima abandi bumva bahise bahaguruka bajya mu isoko njya kwa muganga umunwa barawudoda akaguruka nje bashyiraho sima bamaze gushyiraho sima baranyura banjyana mu rugo nta handi bagombaga kunsasira bansasiye muri saro kuko akumba kacu kari gato kandi ngomba gusurwa cyane nk'umukristo nyine nari umukristo bansasira muri saro inyuma y'urugi akamatera kari hasi nubihakana uzaze nzakwereka ifoto narayifotoje ndyamye hasi muri saro na sima indiho Ayiwe haleluya ariko uwiteka yari yabibonye arangije kugira ngo azacecekeshe abantu ategeka impanuka hari igihe urimo gucamo uyu munsi ariho igisubizo cyawe kigiye kunyura ndangije rero ndyamye aho ngaho bitoroshye bampanagura urumva minwa urumva nyine nari meze nabi pe umuntu umwe arimo ampanagura mu mugongo arangije ambwira ijambo arambwira ngo uri mu gihano cy'Imana ariko atabana umutabyara mugira ibihano we ati umuntu akora impanuka mu modoka y'umuntu ari umuntu umwe agakomereka ndangije ndamubwira ngo ariko Imana yacira hano ubu se yamana gutya kwe ndangije mbwira Imana mfata bibiliya
nyishira mu gituza cyanjye ngira imana ngo nsezerere kuba kwisi nta kintu bikimariye aho kugira ngo nzaburije urukubera urubyaro aho kugira ngo nzaburije urukubera abantu basensezerera nitahire ngeze ahantu biryoshye kandi minota irageze kandi mwe mufite namatsiko muzagaruke kwa gatatu Imana yo mwijuru ibaho umugisha dere sa moya ziruzi murakoze Ijuru riratabara sukubesha Ijuru riratabara nimamo Ijuru we